imbere y'umukiriya. Ingingo z'imyifatire myiza imbere y'umukiriya. Usangamo uburyo bwo kwitegereza umukiriya, gusuhuza umukiriya, kumenya kuvugisha umukiriya, kumenya neza ibyo ucuruza, kumenya neza ibiciro by'ibyo ucuruza, kugira isuku na gahunda, kudashushubikanya umukiriya, kuyobora umukiriya, gupfunyikira umukiriya no gushimira umukiriya. Ugasoreza ku mwanzuro. Nasanze interuro yerekeye ukwakira abakiriya, abaguzi cyangwa se mu yandi magambo imyifatire imbere y'umukiriya, yaba imwe mu nteruro dushobora kwibukiranyaho ibyangombwa byiza n'iby'umuntu akwiye kwirinda. Kwibukiranya ingingo z'ingenzi tugomba kwitaho iyo twakira cyangwa tuvugana n'abaguzi, kuko mu gihe umucuruzi adafite umukiriya adashobora kuvuga ko acuruza. Kandi kugira ngo abakiriya bakugane, nuko atari uko uba ufite ibicuruzwa gusa, nuko baba bazi cyangwa bakeneye ko ubakira ukanabagurisha ibyo bicuruzwa kandi ukanabubahira ubwo bukiriya bwabo. Ingingo zikubiye muri iyi nkuru nuko zisobanuye si amahame adakuka, ahubwo ni uburyo bwerekeranye n'imyifatire myiza y'umucuruzi cyangwa y'umukozi we imbere y'umukiriya. Uko mbyumva, uko ibyiza by'ahandi bimeze, ntibagiwe n'ibyo umuntu yiga mu nyigisho z'ubucuruzi. Nashimishwa nuko buri wese wumvise inkuru zamugirira akamaro niko kwiyibutsa ingingo iyi n'iyi yarasanzwe yitaho, cyangwa gutekereza ku ngingo iyi n'iyi yajyaga aha agaciro gake kandi wenda yamugirira akamaro mu bucuruzi bwe. Nubwo ibikubiye muri iyi nkuru yo kwakira abakiriya bishobora gufasha cyane abacuruzi n'abakozi babo, cyangwa abitegura kuba abacuruzi cyangwa abakozi babo, buri wese ashobora gusangamo ingingo cyangwa udushami twazo wamugirira akamaro. Niko mbyizera, kubera ko tuzi ko ikintu cyose burya iyo ugitanga ubusa nk'ucuruza, turutanga serivisi yo abukora yose. Uko tugenda turambura ni kugenda ubona ko ibikubiyemo hano byagufasha mu buzima bwa buri munsi. Iyo ducuruza cyangwa iyo dukorera abacuruzi, duhora dushimishwa n'uko abaguzi cyangwa se mu yandi magambo abakiriya batugana. Umuntu yakwibaza ati, umukiriya ninde? Cyangwa ukwiye kwitwa umukiriya ni uwe? Ukwiye kwitwa umukiriya ninde? Mu magambo make twavuga ko umukiriya ari umuguzi cyangwa intumwa ye, n'undi wundi wese uje kugana agusaba serivisi. Naho ukwiye kwita ku mukiriya ni buri wese ufite akaduka, iduka rinini, izine cyangwa ikigo iki n'iki. Naho ukwiye kwita ku mukiriya ni buri wese utanga serivisi. Buri wese ufite abamugana bagenzwa no kugura cyangwa kuzagura, agomba kubitaho no kwita ku byo bakeneye. Mu byerekeye abakiriya, dutandukanya umukiriya ugura, umukiriya w'ejo, umukiriya ushobora kuzaba uw'ejo, n'umukiriya w'undi mucuruzi. Bose rero mu buryo rusange ni abakiriya, bashobora kuba bawe, wowe mucuruzi ukeneye kugurisha ibicuruzwa byawe. Ikindi umuntu yakwibaza ati, mbese nanjye ucuruza inyanya, mbese nanjye ucuruza amamashini akomeye, mbese nanjye ucuruza amatike y'indege? Kwita ku mukiriya bindeba nk'uko bireba uriya mucuruzi ucuruza biriya na biriya, twese bitureba kimwe. Ese ko njye ibicuruzwa byanjye babirwanira kugurisha bikaba byikora, aho ibyo bita kwifata neza imbere y'umukiriya hari agaciro bimfitiye? Buri wese ucuruza agomba kwita ku mukiriya icyo yaba acuruza cyose, aho yaba ari hose, kuko niba uyu munsi bizana ntawe uzi ko ejo bazizana, batazajya ahandi. Aho bitaweho kurusha uko ubitaho. Nicyo gituma rero buri gihe umucuruzi cyangwa abakozi be agomba kwita ku ngingo z'imena zerekeranye no kwakira abaguzi no kwakira ababagana. Muri izo ngingo turahitamo nkeya kandi zumvikana. Turabanza kureba ingingo yerekeranye no kwitegereza umukiriya, ugateganya icyo akeneye. Dukurikizeho ingingo iri mu muco wacu yo gusuhuzanya. Aha rero turaza kureba ibyerekeye gusuhuza umukiriya. Izindi ngingo dukurikizaho ni izerekeye kumenya kuvugisha umukiriya. Kuvugisha umukiriya wawe si kimwe no kuvugisha umugenzi wihitira. Menya neza ibyo ucuruza, menya ibiciro byabyo, kugira isuku mu bakozi ukoresha n'aho bakorera ni ngombwa. Indi ngingo y'ingenzi tuza kureba ni ibyerekeye kudashushubikanya umukiriya. Ni ngombwa ko umukiriya abona umwanya wo kwihitiramo ibyo ashaka. Yaba abuze ibyo ashaka, umurangira ahandi yabibona, nayo ni ingingo ifitiye umucuruzi akamaro. Iyo umukiriya amaze guhitamo akagura, kumupfunyikira bimufasha gushimishwa no gutwara ibyo aguze. Iyo nayo ni ingingo ifite akamaro kanini. Mu kurangiza turaza kureba ukuntu gushimira umukiriya bimutera inkunga yo kumva ko agize akamaro kandi nawe akigiriye. Gushimira umukiriya rero kimwe no kumusezeraho ni bimwe mu by'ingenzi mu myifatire umuntu akwiye kugira imbere y'umukiriya we. Itegereze umukiriya wawe.
ahagurishirizwa ibintu hose agendwa n'abantu benshi, abana, inkumi, abasore, abagabo, abagore, abasaza n'abakecuru, abene gihugu n'abanyamahanga, aboroheje n'abakomeye. Ni byiza rero ko wowe ukora mu iduka cyangwa ahandi hagurishirizwa cyangwa mu biro bireba iby'ubucuruzi bw'ikigo kiniki cyangwa ahandi hose hatangirwa serivisi. Ahangaha nidukomeza kugenda tuvuga iduka, ngende wumva ko iduka rihagarariye ahagurishirizwa hose cyangwa se aho umuntu aba yakiriye abakiriya cyangwa mu biro atangiramo serivisi. Ubwo nibyo turi bwite iduka. Ni ngombwa ko witegereza neza ukamenya gufata umukiriya ukurikije uko ubona ateye, udahungabanije imimerere ye cyangwa icyubahiro cye. Aha tugiye gutanga ingero zerekana uburyo umuntu yabyifatamo. Niba haje umukobwa w'inkumi mu iduka ryawe, ukaba ufite abakozi nka batatu nawe wa kane, muri bo harimo umusore umwe n'inkumi ebyiri, ni byiza ko wamenya ukwiye kwakira umukiriya niba ataje ngo yihitiremo uwagana. Aha rero birumvikana ko byaba byiza ko umusore ari we waza kwakira iyo nkumi ije kugura, kuko ariho rukuruzi nziza mu kuvuga no gushamaduka byakwiyongera. Ariko nanone si buri gihe ihitamo ryaba gutyo. Nko mu gihe inkumi ije ibaza umwambaro w'imbere cyangwa ikindi gicuruzwa cyambarwa cyangwa gikoreshwa n'igitsina gore gusa, birumvikana ko ibyiza ari uko uwo mukiriya yavugana n'umukozi w'umukobwa, kuko ariho bahuza amagambo kandi ntihagire uwishisha undi ngo ajye mu rwikekwe cyangwa ngo agire isoni zo gusobanuza no guhitamo. Niba haje umunyacyubahiro, ni ngombwa kugira iduka niba ari hafi aho cyangwa undi mukozi umwungirije mu gihe ahari ari we wita kuri uwo mukiriya, kereka iyo umukiriya yahitiyemo bazana uwagana. Aha rero birumvikana ko atari byiza ko umukiriya w'umunyacyubahiro yazagana nyir'iduka cyangwa umukozi mukuru hanyuma ngo amwereke umukozi muto ngo rahabe ari umwakira amusobanurire mu byo ashaka. N'iyo buri mukozi afite ibyo ashinzwe, biba byiza iyo nyir'iduka cyangwa umukozi mukuru yeretse uwo mukiriya ko mwitayeho kwiranye n'icyubahiro cye. Nanone ariko ntamwugarize mu gihe bitari ngombwa. Niba haje nk'umunyamahanga avuga ururimi w'amahanga, birumvikana ko akumva kwakira n'umwe mu bakozi bazi cyangwa ugerageza urwo rurimi. Haba nta n'umwe ugerageza urwo rurimi, akakirwa n'umukozi ushabutse ushobora guca amarenga kandi mu kinyabupfura. Urabizi ko burya n'abantu bashobora kuvugana batavuze gusa, ahubwo n'uburyo bwo gukoresha ibimenyetso umubiri kwa kundi umubiri uvuga. Nanone umukiriya w'umunyamahanga ashobora gushimishwa n'uko avugishwa cyangwa acirwa amarenga acirwa mu rurimi rw'abasanze mu gihe bamweretse ko bamwubashye. Aha rero abari mu iduka nibo bagomba kureba uburyo bakira umukiriya wabo. Uhita ukoresha amayeri yawe nyine n'ubwenge bwawe, wewe ukavangamo udukoryo. Muri rusange rero dukurikije ingero tumaze gutanga, urasanga ko kwakira umukiriya ari imwe mu ntambwe z'ingenzi zo kugira ngo ushyikirane nawe, kandi uko gushyikirana icyo gituma umukiriya agura cyangwa se akazagura cyangwa se akazagaruka. Ni ngombwa rero ko umukiriya wese uko ari yitabwaho mu gihe agannye umucuruzi. Nanone mu gihe umukiriya yinjiye mu iduka aba ari nk'umushyitsi abataramenyera, ni wowe uri mu iduka ugomba kumutinyura, wikiriza ugusuhuza kwe cyangwa umusuhuza ari wowe, ukamwereka ko aho ngaho ahafite uburenganzira, umufate nk'aho yayobye, mwereke ko ugushaka ko araho guhereye. Suhuza umukiriya wawe. Mu Kinyarwanda tuzi twese ko gusuhuza ari byiza. Waramutse, wiriwe, amakuru ki yo mumenyeranye cyangwa se ushaka kumusimbura ifite akamaro. Wikwitesha rero ako kamaro ijambo rimwe rishobora kukugirira. Si byiza ko umukiriya yaza agasuhuza ngo umwihorere cyangwa umwikirize utamwitayeho ndetse utanamureba. Ugomba kumenya ko uko umwikirije abona ko ushobora kumugirira akamaro mu iduka ryawe. Nanone mu gihe umukiriya yaje acecetse, ni wowe ufite uruhare wo kumusembura, kumusuhuza, ukaboneraho no kumubaza icyo yifuza cyo wamumarira. Aha rero gusuhuzanya ni intambwe ikomeye mu kujya mbere ushaka kugurisha ibyo ucuruza. Ahasigaye ugomba kumenya kuvugisha umukiriya wawe, gukuza kuganira. Niba winjiye mu bucuruzi ntabwo ugomba kujunjama, menya kuvugisha umukiriya wawe. Nanone mu gusembura neza umukiriya, ugomba kwibuka ingingo ya mbere twavuze haruguru, ukitegereza umukiriya wawe ugasa n'umenya uwo ari we. Birumvikana ko uko wasembura umunyacyubahiro atari ko wasembura inkumi, umusaza cyangwa umwana. Ugomba kumenya aho uhera n'aho utagomba kurenza mu magambo. Mu gihe uvugana n'umukiriya, ugomba kwirinda kumurambira cyangwa gutuma wamurakaza cyangwa ngo umutere isoni bitari ngombwa.
menya ko ikibahuje ari ukugurisha no kugura. Wivanga rero ibiganiro urenze cyangwa ngo uyimujambo uje kugura. Kumenya kuvugana n'umukiriya biba ngombwa nanone iyo muvugana kuri telefone cyangwa mu nyandiko. Ugomba kumenya ko amagambo uburyo uvugisha umukiriya kuri telefone bifite akamaro kanini mu kugura cyangwa mu kutagura. Uyimukupiraho telefone cyangwa umushyiriye igitutu, mwereke ko afite urubuga rwo kuvugana nawe kandi nawe bigushimishije. Abantu bakora nko kuri radio ibi barabyumva cyane, cyangwa abandi bakora mu bigo runaka bakira ya matelefone bakiraho abakiriya basobanurizaho serivisi. Nubwo ari inyinshi ari zabaringa ariko abazikoraho ibi barabyumva cyane. Niba uzi ko uri umuntu utanga serivisi wikwakira umuntu usa nk'umwereka ko yayobye cyangwa utamwitayeho, iryo ni ikosa rikomeye cyane. Mu gihe wandikira cyangwa usubiza umukiriya wawe, ugomba kwiyumvisha ko uburyo wandika ufite akamaro kanini. Hina amagambo yawe wirondogora ariko kandi umuhe ibisobanuro cyangwa ibyangombwa bihagije bituma ashobora gufata icyemezo cyiza. Niba kwandikiye ku mbuga nkoranyambaga cyangwa kohereje ubutumwa busanzwe, gerageza kumuha amakuru uko yifuza, kuko uyu ni umukiriya uri bugure cyangwa uzagura. Gusuhuza, gushotora neza no kumenya kuvugisha umukiriya ntacyo byamara mu gihe udafite ibyo umugurisha cyangwa utazi neza ibyo ufite mu iduka ryawe. Nicyo gituma rero kumenya neza ibicuruzwa biri mu iduka ari ngombwa. Byagutangaza umukiriya aje akakubaza ikintu runaka ugasubiza ngo simbizi. Nyamara bibaho ukajya mu iduka uti mufite udupira tw'abana, ubaje ati simbizi reka njye kureba, ugategereza ukarambirwa. Aha rero birumvikana ko umukiriya iyo adasubijwe ikibazo cye ashaka kandi bamusubiza batamurije kandi vuba. Kumenya ibicuruzwa si ukumenya amazina gusa, ahubwo ugomba kumenya cyangwa se umwe mu bakozi bacuruza agomba kumenya neza buri kintu aho giherereye, aho cyakorewe, igihe kimaze, ingorane zacyo cyangwa icyo umukiriya agomba kwitondera. Birumvikana ko umukiriya niba agiye kugura uvuge imashini imesa cyangwa ifotora, aje kugura telefone se cyangwa n'ikindi icyo ari cyo cyose, ugomba kumenya ubwoko bwacyo, aho cyakorewe, cyane cyane ko gikora. Ntabwo rero wapfa kumuhereza ngo agende nawe agende atishimye, ariko uri kumva ko wamuha ibisobanuro biba ari akarusho. Ni inyongera kuri cya kindi akuguriye, uburyo wamwakiriye, uburyo umuhaye mu makuru y'igicuruzwa gusa. Si ngombwa gutegereza buri gihe ko umukiriya ari we ukubaza ibyo ufite mu iduka cyangwa uko icyo ashaka kugura gikora. Si ngombwa nyine ko umuntu akubaza ati iki gikora gute. Oya, niyo hawe umugurisha w'igicuruzwa n'amakuru yacyo, ufite uruhare rwo kumusembura igihe bibaye ngombwa. Maze kugenekereza icyo yifuza, umbaraho kumwereka no kumusobanurira buri bwoko bw'igikoresho cyangwa ikindi gicuruzwa yifuza nuko gikora. Yewe ufite ibintu yifuza by'ubwoko butandukanye, nahawe kumuha amakuru. Akenshi umukiriya ashobora gusohoka mu iduka ataguze kandi wenda icyo yifuza gihari no ku giciro kiboneye, ariko kuko atabimenye ntashobore kugura. Aha rero biratwereka ko mu gihe werekana ibicuruzwa ufite ukanasobanura akamaro kabyo, hari igihe ugomba kugenda uvuga igiciro cya buri kintu, nanone ariko ukagenda umubwira igiciro ariko ukavuga n'akamaro ka buri kimwe aho kugira ngo ugume ku giciro gusa. Uko biri kose kumenya gutandukanya ibiciro by'ibintu ucuruza ni ngombwa. Urakoze cyane. Subscribe dusubire ubutaha.